reka nkwikaze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Ubu dawema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi aho uherereye hose, waba uri hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze igihugu cy'u Rwanda. Reka dukomeze kwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane, ndetse reka turi no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Nshuti mukundwa, rero nyemera turebere hamwe izi breaking news, natwe ni inkuru irimo iratugeraho. Ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru yakomeje kugenda ishengura abatari ibakeya. Ni ibintu byakomeje kugenda bigarukaho cyane aba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Ni inkuru yakomeje kugenda rero ibabaza abatari bake mu karere ka Nyamasheke. Umugabo witwa Ndayambaje Antoine wo mu mudugudu wa Cyato, akagari ka Murambi, umurenge wa Cyato, aho mu karere ka Nyamasheke arakekwaho kwica umugore we amusatuye inda, ndetse bikaba binavugwa ko yamukuyemo uruhinja rw'amezi arindwi. Bikaba ari ibintu byakomeje rero kugenda bibabaza abatari bacyano muri kano karere ka Nyamasheke. Si mu karere ka Nyamasheke gusa, ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye, inkuru kabakomeje kugenda igarukaho cyane. Natwe nk'uko twabasezeranyije kuzajya tubagezaho amakuru ari update, amakuru ari update hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda, tukaba twarasezeranyije kuzajya tuyabagezaho gatanu kuri gatanu. Akaba ariyo mpamvu rero tuje kugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru ikomeje kugenda igarukwaho mu karere ka Nyamasheke. Inkuru yaciye igikuba mu murenge wa Cyato nyuma yo kumva iyo nkuru y'incamugongo mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 29 z'ukwa kane umwaka w'ibihumbi 2024. Abaturage bakaba bumiwe ndetse badafite icyo kuvuga. Muri kano kanya rero tukaba tuje kugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru ikomeje kugenda igarukwaho ndetse inababaza abatari bacyano muri kano karere ka Nyamasheke. Icyo tugusaba rero ni ukudutega amatwi ukageza ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'iyi nkuru ikomeje kugenda igarukwaho hano muri kano karere ka Nyamasheke. Muri wowe ushobora kuba uhise wibaza uti se uwo mugabo wishe umugore we yaba yamujijije iki se? Kuki yamukoreye iyicarubozo gutyo bikarangira amusatuye inda? Ese nyuma yuko uyu mugabo yica umugore we yaba yaje kuba yatabwa muri yombi? Ibibazo byinshi rero ukomeje kugenda wibaza, ndetse n'ibindi byinshi ukaba uri buze rero kuba wabisobanukirwa muri iyi nkuru. Icyo tugusaba ni ukudutega amatwi ubundi ukaza gusobanukirwa neza iby'uru rupfu rw'uyu mudamu waje akwicwa n'umugabo we ndetse akamusatura inda akamukuramo uruhinja rw'amezi arindwi. Dore ko byaje kuba byabera hano muri kano karere ka Nyamasheke. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka tugwisabire nibura bwo bwa mbere ubanye natwe, kanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byoroshye cyane rero, reba munsi ya video yawe urabona hano ndetse subscribe cyangwa se sabone mu ibara ry'umukara, ubundi hakaye ntiwibagirwe no gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyira amakuru notification ujye uzibona uri mu ba mbere, inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri gatanu. Kurashaya cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like ujye hasi muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira tubone uburyo dukosora atujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubuhanga ndetse amakuru acukumburanwe ubushishozi, amakuru yizewe cyane. Mwaikas. Nkuko twari tubikomojeho, ni inkuru yakomeje kugenda igaruka haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, y'urupfu rw'umudamu witwa Mukansengimana Clementina w'imyaka 42 aho yishwe n'umugabo witwa Ndayambaje Antoine. Uyu mugabo rero bikaba bivugwa ko yamwishe amusatuye inda ndetse agakuramo uruhinja rw'amezi arindwi, aho bano
bose rero baje kuhasiga ubuzima. Umunyamabanga nshingwabikorwa umurenge wa Cyato Harindintwari Jean Paul yavuze ko ibi byabaye hagana saa sita z'ijoro, ariko ngo hakaba hataramenyekana icyateye uyu mugabo kwica umugore we amusatuye inda. Bikaba rero ibintu byakomeje kugenda bibabaza abatari bake hano muri kano karere ka Nyamasheke. Ikindi kitaramenyekana n'icyo uyu mugabo yakoresheje asatura iyi nda y'umugore we, dore ko ngo yayisatuye agakuramo uruhinja rw'amezi arindwi, ikaba ari icyarubozo uyu mudamu yaje gukorerwa, ndetse bikarangira nawe ahasize ubuzima. We n'uru ruhinja yari atwite, birumvikana ko uyu mugabo ibi bintu yakoze asa naho yabikoze yari yarabigambiriye. Uyu muyobozi w'uyu murenge wa Cyato akaba yakomeje avuga ati, ubwo twatabaraga twasanze inda yose ivirirana amaraso yuzuye mu ruganiriro. Bikaba byamenyekanye aho abana baba ngaba aribo baje guhuruza abaturanyi, umugabo agashaka kubacika bikarangira bamwirukanseho baramufata. Uyu muyobozi w'uyu murenge wa Cyato akaba akomeje agira ati, ubu twamaze kumushyikiriza aribu, tukaba turi gushaka uburyo umurambo w'uyu mugore wagezwa mu bitaro bya Kibogora kugira ngo ukorerwe isuzuma mbere y'uko ushyingurwa. Gitifu Harindintwari yakomeje avuga ko uyu mugabo yarasanzwe azwiho ubusinzi bukabije nko kwaya umutungo w'urugo, yahoraga mu makimbirane n'umugore we kubera kutubahiriza inshingano z'urugo nk'umugabo. Aya mahano uyu mugabo akurikiranweho yabaye mu gihe bivugwa ko yiriwe anywa inzoga cyangwa se anywera inzoga mu isantere y'ubucuruzi ya Morambi ku cyumweru tariki ya 28 Mata umwaka w'ibihumbi 2024. Amakimbirane nk'aya avamo kwicana kw'abashakanye si ubwa mbere avuzwe muri uyu murenge, kuko mu bihe byashize nanone undi mugabo yishe umugore we amuciye umutwe n'amabere ajya kubijugunya mu ishyamba rya Nyungwe. Bikaba rero ari ibintu biri gukomeza kugenda bibabaza abatari bake hano muri kano karere ka Nyamasheke. Uretse muri uyu murenge kandi andi marorerwa yakorewe mu murenge wa Shangi w'ako karere ka Nyamasheke, aho umugabo yishe umugore we nawe akimanika mu kagozi. Gitifu Harindintwari avuga ko bahagurukiye guhangana n'ibibazo by'amakimbirane mu ngo, nubwo hari abaca murihumye bagakora ibikorwa nk'ibi bya kinyamanswa. Yanasabye abagize imiryango kujya batanga amakuru hakiri kare mu gihe batumvikana n'abo bashakanye, aho kwihutira kwamburana ubuzima badasize n'ubw'abana babo, dore ko abana babo nabo bahagirira ingaruka zikomeye cyane cyangwa se bahura n'ingaruka zikomeye cyane. Yashimangiye kandi ko iyo ubuyobozi bumenye amakuru hakiri kare bugerageza kunga abashakanye byaba bidashobotse bakabafasha gutandukana aho kugira ngo birangire bicanye. Ibi rero bikaba byakomeje kugenda bibabaza abatari bake hano muri kano karere ka Nyamasheke, dore ko iyi nkuru yakomeje kugenda igarukwa haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Niba ari ubwa mbere ubanye na tureka tukwisabire, kanda kuri subscribe cyangwa se sabone kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona 5/5. Ni ibintu byoroshye cyane, reba munsi ya video yawe urabona hano ndetse subscribe cyangwa se sabone, ubundi uhakane none bagirwe gukanda ku nzogera tujye dushyiraho amakuru ujye udukurikirana uko tuyashyizeho. Kurashaya cyangwa se paritaje aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi niwe wagirwe gukora like ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru yizewe cyane. Wakoze kubona twe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru nakagaruka.